Reka nshuti mukundwa twongere dushime Imana yemeye kubana natwe muri aka kanya, tukaba tugiye kwigana ijambo ryayo. Reka kuri uyu munsi aho turi kurebera hamwe ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko nk'icyigisho cy'ikigembwe cya gatatu. Muri iki cyumweru twaba dufite insanganyamatsiko ivuga ngo imbere n'inyuma, aho icyo kwibukwa tugisanga mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko igice cya 7 umurongo wa 15. Nta kinjira mu muntu kivuye inyuma ngo kimuhumanye, ahubwo ibivuye mu muntu nibyo bimuhumanya. Ayo niyo magambo turi kuzirikana cyane muri iki cyumweru. Ariko reka mbere ko tujya mbere mu cyigisho cy'uyu munsi tubanze dusenge Imana. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye, turaguhimbaje, uhabwe icyubahiro. Tugushimiye ko wabanye natwe, tugushimiye ko wongeye kuduha umwanya wo kwiga ijambo ryawe. Kuri uyu munsi wa none tugiye kwigira hamwe ingingo y'uyu munsi. Turakwinginze kugira ngo Umwuka wawe wera abane natwe, nibyo dusabiye ubuntu mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ingingo y'uyu munsi iragira iti utuvungukira twagenewe kuribwa n'imbwa. Utuvungukira twagenewe kuribwa n'imbwa. Reka dusome muri Mariko igice cya 7 umurongo wa 24 tugeze uwa 30, maze twumve uko handitse. Haragira hati: akiza umukobwa w'umugore w'umugirikikazi, arahaguruka arahava ajya mu gihugu cy'Itiro n'i Sidoni, yinjira mu nzu adashaka ko hagira ubimenya, ariko ntiyabasha kwihisha. Uwo mwanya umugore ufite umukobwa muto utewe na dayimoni amwumvise, araza yikubita imbere y'ibirenge bye. Uwo mugore yari umugirikikazi, ubwoko bwe ni umusirifonike. Aramwinginga ngo yirukane dayimoni mu mukobwa we. Aramubwira ati: reka abana babanze bahage, kuko atari byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo bijugunyire imbwa. Nawe aramusubiza ati: ni koko mwami, ariko imbwa nazo ziri munsi y'ameza, zirya ubuvungukira bw'abana. Aramubwira ati: ubwo uvuze utyo, igendere, dayimoni avuye mu mukobwa wawe. Asubira mu nzu ye, asanga wa mwana aryamye ku buriri, dayimoni amuvuyemo. Inshuti mukundwa, aya magambo aratangaje cyane kubona Kristo akoresha amagambo akakaye asubiza ikibazo cy'uwamubajije, cyangwa se abwira umuntu wari witeze kumukiriza umwana. Ibi ni ibintu bikomeye cyane kandi bitangaje, ngo nahe masomo y'ingenzi dusanga muri iyi nkuru. Tukiri mu mujyo w'ibibazo byavuzwe mu isomo ryo ku ngingo y'ejo hashize, inkuru ivugwa muri iryo somo nayo yabyukije ibibazo biteye inkeke. Ni ukubera iki Yesu yakoresheje amagambo akarishe asubiza uwo mugore? Mu magambo menshi yamubwiye harimo no kumwita imbwa. Nshuti mukundwa, igihe Kristo yasubizaga uyu mugore w'umugirikikazi, yamubye amagambo ku buryo ushobora kwibwira yuko Kristo yamututse imbwa. Ibaze kukubwira ati ngo igendera abana bamanze bahage, kuko ntabwo ari byiza ko ufata ibiryo by'abana ukabijugunyira imbwa. Bigaragara ko uwo mugore Kristo yari yamugereranyije n'imbwa. Ntabwo yatanze ubusobanuro mu buryo bweruye, ariko hari ibintu bibiri biri mu gisubizo yamuhaye birimo inyigisho. Nshuti mukundwa, tugiye kurebera hamwe ibintu bibiri Kristo yatanze mu gisubizo yahaye uwo mugore. Nyamara Mariko igice cya 7 umurongo wa 27, Yesu yavuze ko abana ari bo babanza kugaburirwa. Niba hari ugomba kubanza, birumvikana ko hari n'ugomba gukurikira. Ikindi kiri muri icyo gisubizo ni uko Yesu yakoresheje ijambo ryo gupfobya imbwa
atavuga imbwa nyambwa, ahubwo muri uwo mujyo avuga imbwa zemerewe kwinjira mu nzu y'umuntu, ku buryo zitandukanye n'imbwa zo mu gasozi. Uwo mugore yafashe ibyo bigereranyo uko ari bibiri, abiheraho asubiza Yesu, bikaba byaramufashije kumvikanisha igisubizo cye. Igisubizo cy'umugore cyageze ku ngingo. Yahise asubiza ati, ni koko mwami, ariko imbwa nazo iyo ziri munsi y'ameza zirya ubuvungukira abana bataye. Nshuti mukundwa, umva kwizera k'uyu mugore aho yeretse Yesu nubwo yaba ari imbwa nazo iyo ziri munsi y'ameza zigomba kurya no kutuvungukira tw'abana. Ni mu buhe buryo uwo mugore yahise atoranya icyo gisubizo akaba ari cyo aha Yesu? Birumvikana ko urukundo yari akunze umukobwa we ari rwo rwamusunikiye kugera kuri icyo gisubizo. Ariko na Yesu hari icyo yamufashije igihe yavugaga ayo magambo. Abana nibo babanza bigaragaze ko hari n'abandi bitabwaho nyuma yabo. Ikindi nuko uwo mugore yafashwe nk'imbwa ibunze munsi y'ameza. Bivuge ko nk'uko imbwa ibunda munsi y'ameza ya shebuja, niko nawe yari aciye bugufi ku birenge bya Yesu, atakamba ku bw'umukobwa we. Niyo mpamvu yasabye guhabwa uburenganzira bw'imbwa bwo kurya ubuvungukira bwaguye hasi buvuye ku meza ya shebuja. Igisubizo cy'uwo mugore kigaragaza ukwizera kwe gusaba igitangaza gikomeye cyo gukiza umukobwa we, kandi ari ingurukira igereranywa n'akavungukira. Bigaragaza ibintu bibiri ku mpande zombi. Imbaraga ya Yesu ihambaye. Nimba imbaraga ingana n'akavungukira nayo ishobora gukiza, ingana n'umugati wose, yakora ibitangaza bingana iki? Bigaragaza ko icyo uwo mugore yasabye Yesu cyari akantu gato kuri we. Yesu yanyuzwe no kwizera uwo mugore yari afite, maze amuha icyo amusabye. Nshuti mukundwa, kwizera k'uyu mugore kwari ukwizera gukomeye cyane. Yumvaga asabye akantu gato gaciye bugufi, ariko Kristo kuko yumvishije gutakamba kwe bitewe no kwizera yari afite, Kristo yamuhaye ibyo asabye. Bitewe n'ikiganiro bagiranye, yamweretse ko nubwo yabarwaga nk'igicibwa muri Isirayeli, ubu yari amaze kuba nk'umwe muri bo, ndetse yari amaze kuba umwana wo mu muryango w'Imana. Kandi nk'umwana mu rugo yari yemerewe guhabwa impano se atanga. Aya magambo ni ay'agaciro cyane kandi ni amagambo meza cyane. Nshuti mukundwa, nk'abakristo bemera Kristo, dukwiye kwita ku bintu byose bituma dushyira hamwe twitirirwa ubwoko bw'Imana twese, ibyo kwicamo amacakubiri, kwishyiramo ibice by'amoko,
ivangura ryose tukaryirinda, ahubwo tukumva ko twese turi abana bo mu muryango w'Imana. Ikidutandukanya cyose tukacyegeza hirya, tugahurira ku ijambo ry'Imana. Reka nshuti mukundwa, dusoze ingingo y'uyu munsi dusenga Imana. Turagushimye Uwiteka Mana ishobora byose, tugushimye kubw'amagambo meza tumaje kwiga kuri uyu munsi wa none. Turakwinginze kugira ngo uduhe imbaraga zo kumva ijambo ryawe, tukita ku kuri kuri mu butumwa bwawe, ikidutandukanya cyose kigakurwaho, ahubwo tukabasha kwiringira ijambo rivuye mu kanwa ka Yesu Kristo. Ibyo nibyo tugusabiye ubuntu mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen.